Iyo ngurose sinifuza gukanguka na gucigera sinumve nakuva iruhande uranyura ngatuza ni wowe mbona ngatuzayo uru rukundo ugera ku mpera z'ibihe urwo nkukunda amazi ni kumera imana amashyi menshi cyane babwira mbese uko wa ni wowe uzi uko wabaganirizaga ntabwo njye mbizi ngo ku bakobwa twari dufite icyo twaganiraga murabona wansindiye mwerekane neza uhagaze nk'abagabo ubwo mwerekane neza uhagaze ushakira ahandi kuko njye simari ugire gute ubahaye igikuta ariko sinazongera kukureba ariko nanjye wampaye igikuta ariko kuko hawe ndetse akazuba tambuka muhagarare hano isige yego ndareba hano mayi karami reza nkugira imbere gato reda ni wowe wawe humura ndangagucira uramukunda wegere umurebe ariko nawe yavuze atari yenda kureba kurusha uko ndeba uramukunda cyane yego bimubwire twumve kiri we uramukunda yego uzamutonesha uzamuhemukira uzamusuzuguza uzamukorera ubugome uzamubeshya uzahora mu ya kameramani yabo nta mafoto bibaye akoreka nagutera bakisi ratani Mm-hmm.
Hari intego wateze n'umupfumu iyo ntego ikurimo